Hello guys, nizere ko mwese neza ahubwo vanya namwerereye ama uyu munsi tugiye kwigira hamwe ukuntu twakora breakfast ijusi cyane dukoresheje amashu, amagi, umugati n'amagi n'ivoka n'itomate. Nk'uko bisanzwe mumenyereye tuma tubiri uko dukora breakfast, tujya dushyira kuri pano nk'uko muyibona ngaho, tugahita dushyiramo amagi bikwiranye hamwe n'amagi abiri, tukarindira ko amavuta nyine asha kamera neza, tugasayangana hose ko tukabona ko kuri pano byameze neza. Turangije ibyo dutora aya magi tukayashyiraho naho ko mubibona hose, tugakwiraguriza hose kuri pano. Turangije neza nyine tukabyanga neza, tukabona ko kuri pano byose bimeze neza nta ngorane n'imwe. Ariko turarindira, ntabwo turindira ngo amagi ngo amanze ashe, kubera niyo yasha, niyo umurete washa, ntabwo biza guhira kugenda bya bikoresho byacu twateganyije kuza gushira kuri breakfast nk'uko twabivuze mbere. Rero nk'uko mubibona nyine mukate nyine twakwaje nyine gutegura neza ya wa umurete dushyira ko ya migati ibiri, umugati igihimba kimwe tugishyiraho, tujya duhirangiza ku rundi ruhande tugashyiraho ikindi gihimba kimwe. Turangije nyine gushyiraho hose nyine twakwije ibihimba bibiri, ko mubibona ruva ko igihimba kimwe tugashyira ko tugikwiza neza nyine tugifata neza, tujya duhita dufata uruhande rumwe tugashyira ko amashu. Yego uruhande rumwe rw'amashu, ntabwo amashu nyine dushyira ku mesi cyane, turashaka amashu make cyane nk'uko mubibona. Noje turangije dushaka ko urutomati, noje gushyira ko nyine urutomati nyine rugakwira ko neza n'akandi nyine gatoya, kubera tubona ko urutomati rutakwiye ari ruto cyane, tujya dushyira ko ikindi gihimba kimwe cy'urutomati. Ku kindi gihimba na cyo cy'umugati tujya dushyira ko ivoka. Turangije nyine gushyira ko ivoka nyine nk'uko mubibona, tuje gushyira ko ivuka tukaragira neza nitwe tukagata neza bikaza kugenda neza. Tuje gushyira ko ivuka tukarishyira ko neza, turangije nyine tukaraba ko neza ko byose byabaye bimeze neza, twatukura bakumurete musi umeze neza kugira ngo tubashe gushyira ku gihimba kimwe kindi cyo hejuru. Uko mubibona nyine tuje turambika ko hejuru, duhejeje nyine gushyira ko hejuru nk'uko mubibona breakfast ashukaye imeze neza cyane. Dujeje bikaca bidusaba ko turaba neza ko imeze neza, rero nk'uko mubibona imeze neza hose, twabona ko imeze neza, twajya tujya dufata ya breakfast yacu tukayitora kugira ngo tuyishyire ku isahani nk'uko bisabwa nyine nk'uko mubibona. Tukayitora breakfast yacu nubwo bimwe byagerageje gusha nabi ariko cyangwa ngo bitagiyemo, twajya tubishyira kuki kuri ya sahani yacu. Dujeje nyine gushyira kuri ya sahani yacu nyine nziza iba yateganyije kuvana kare hose, twibirika nyine murabona ko breakfast bisa neza cyane, ibimeze neza nta ngonane n'imwe. Kama mwakoze kubana nanjye, mwakoze cyane, imakomane ikomeze kubarinda.